Imana yambwiye ngo nimwezwe, Imana yambwiye ngo nimukizwe, Imana yambwiye ngo mwezwe ku gatono ku kanini, Imana yambwiye ngo nongera nibutse abantu iby'iminsi n'ibihe, Imana yambwiye ngo ninongera mbabwira ngo mbese bana b'abantu ni iki tabakoreye, Imana yambwiye ngo hari abantu yagiye imenyesha iby'ubwiru bwayo kuri izi social media, kuri izi mbuga nkoranyambaga, yambwiye ngo ntangarize abazikoresha cyane ngo mbabwire ngo utarayoborwa n'umwuka uyu nguyu channel YouTube igiye kuzima akayicara agasebanya agasebya mwene se. Imana yambwiye ngo mbwire aba YouTubers ngo mbere yo kugira ngo uhe umuntu ikiganiro jyubanze umuganirize umubaze uti mbese urashaka kuvuga ibijyanye n'iki, ni munyumve nabwiwe ko YouTube channel zigiye gufungwa, insengero zindi zigiye gufungwa. Imana yambwiye ngo hari ibyije guheha nkuko yaheshe inzu yo kwa Yerobowamu, Imana yambwiye ngo hari iby'abantu barambiwe k'iby'abantu barambiwe na irabirambiwe, yambwiye ngo nongere ntangaze ngitara babari ya Sodoma ni Gomora ngo nintangaze ngo n'ubu uyu munsi nibatihani zabarimbura. Imana yambwiye ngo nimwezwe, Imana yambwiye ngo nimukizwe, Imana yambwiye ngo mwezwe ku gatono ku kanini, Imana yambwiye ngo nongere nibutse abantu iby'iminsi n'ibihe, Imana yambwiye ngo ninongere mbabwira ngo mbese bana b'abantu ni iki tabakoreye, Imana yambwiye ngo hari abantu yagiye imenyesha iby'ubwiru bwayo ariko barirengagiza, yambwiye ngo abo ngabo nabo bagiye gutabaza ntawe uzabatabara, abankurikiranye barahangaha, Imana yambwiye ngo abavuganye nayo ninongere mbabwira ngo nimukomere, yambwiye ngo mbabwire ngo hari umutaka yamanuye kandi uwo mutaka uje gutwikira uwo yavuganye nayo, Imana yambwiye ngo nimbwire abavuganye nayo by'ukuri bari kugendera mu nzira ibayoboye kibahaye inkoni mu bunyereri, Imana yambwiye ngo nimbwire abanyamasezerano ngo nimukomere, yambwiye ngo nsubiremo ngo urufatiro rwayo ruracyahagaze ngo nintangaze ngo kandi urwo rufatiro rwanditsweho ngo Uwiteka azabe kandi abayo yabamenye kera, yambwiye ngo nimwakire inkoni mu bunyerera abanyereruzaga muri uru rugendo, yambwiye ngo nimwakire inkota y'ijambo, Imana yambwiye ngo ndabasuhuje abanzi n'abatanzi, amahoro y'Imana abane namwe. Reka dusenge Imana kubadukurikiye. Uri Imana nziza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana y'amahoro, uri Imana ifite ubutwari n'ubushobozi, uri ndo kandi uzahoraho, ubereye mwiza abagutegereje, izina ryawe nirihimbazwe. Ijambo ryarambwiye ngo igifite itangiriro kijya kigira n'iherezo, habwa icyubahiro kuko twemereye yuko tugera aha ngaha, ushimwe ko warinze pasi mu minsi yatambutse, ushimwe ko warinze uyu mukameramani ndi kubona imbere, uhabwa icyubahiro ko nanjye wandinze. Ibyaduhize byari byinshi, ijambo ryaravuze ngo wabereye Abisirayeli amagare n'amafarashi, turagushimye ko waturinze kuba umuhigo, wamenye ibyaduhigaga bitwasamiye, izina ryawe nirihimbazwe. Ku biganiro tugiye kugirana ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo rihabwa icyubahiro. Icyo nshekesheje ni imbaraga z'umwijima, nirukanye gukora kose k'umwanzi muri ibi biganiro, nirukanye imbaraga zikorera mu kirere, nirukanye izikorera ku butaka, nirukanye amahembe, nirukanye ibitega, nirukanye nyabindi, mfashe mpiri bitavuga Imana byose, ndanetararije ndi mu butware n'ubushobozi wampaye, kuko waravuze ngo nidusaba tuzahabwa, waravuze ngo nidushaka tuzabona kandi nidukomanga tuzakingurirwa, ngo ntago ngutotesheje amagambo bantu natwe muri byose, nubwo ijambo ryavuze ngo umutima usobetse amaganya ntushobora gusobanura amagambo, ariko ntaba ari nje, ntaba ari pasi, ahubwo izina ryaba ari ryo rishirwa hejuru. Urakarama kuko ubyumvise ni mu izina rya Yesu, amen. Ijambo ryarambwiye ngo urufatiro rw'Imana ruracyariho kandi rwanditswe ngo Uwiteka azabe, kandi ni njye ujya ukunda kubwiriza pasi nkavuga ngo igiti iyo kirimo imbuto ntago gishobora kubura imijugujugu n'amabuye. Abantu bankurikiye ku Mpanuro TV, iyo uri umuntu Imana yavuzeho uburi nk'igiti kirimo imbuto, uko kitabura imijugujugu n'amabuye ni ko umuntu adashobora kubura ibimugerageza. Nasomye ijambo rirambwira ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, uwo ngongo namara no kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Biriya bintu nubwo natabaje nkababara mu mutima ndetse nkajya ku macano agera nko kurabira nisobanura, ariko namaje gusobanukirwa ko iyo wisobanuye mu kigeragezo urasobana. Abankurikiranye baze kubyumva
pasi nkuko bivuze naramubabariye usibye ko mbere yuko mubabarira muri njyewe nabanje guhagarika umutima kuko nyuma ya kira kiganiro ubuzima bwanje bwarahagaze hari abantu bajyaga bamfasha bari bafite amakuru ko ntabana n'umugabo bafite amakuru ko mfite abana ndera bafite amakuru ku buzima bwanje ari bubi banyishuriraga inzu abandi hiraga amashuri y'abana abanyambikaga guhera iriya nkuru ikimara ko barambwira bati noneho kubera ko wijanditse mu byo gusenya ingo no gutwara abagabo abandi irwarize ntago ngiye kubesha abankurikiranye wenda pasiye twabiganiyeho muri zo mbabazi twasabanya mbwira ati natanze amakuru ntahagazeho nahuye n'ikigeragezo ku rwego ngiye ubwanje nafashe umwanzuro wo kwiyahura ariko nibuka yuko ndamutse niyahuye ntazabona ubugingo ndabyibukana nararamye no mu nzu yanjye ndeba inzu nari majije kwimukiramo nyuma ya buriya buhamya nanga se ya kuriya kunsebya nagize ubuzima bugoye nabaga mu nzu nziza narihaga ibihumbi ijana urumva ubwo wayindihiraga hisa parika njya kuba mu nzu y'ibihumbi mirongo itatu na bitanu ndumva waransuye urahazi nyuma yaho rero nararebye nsanga ubuzima bwanje mbona bwahagaze mbona mbese ni nko gufata kuvurori ukabworosa ugapfukiranya numva amajwi ambwira ngo iyahure ndararama mu nzu mu cyumba mburi giti na kimwe gikomeye nshobora kumanikaho umugozi ngira n'ikibazo cy'ubugufi mbura n'ikintu mpagararo kuko njye nafashe ni ukuri nafashe umwanzuro wo kwiyahura ndavuga ngo mana nimba wenda naravuze amagambo reka nyite mabi y'ibishegu bitewe n'uko uriya mugore yari yanshotoye yahereye nk'ejo ambwira ibigambo nza gufatwa n'uburakari kurinda ururimi birananira musubiza ari amagambo ntari busubiremo mwumvishe ariko kubankurikiranye nari amagambo gusa navuze ni ukuri sinigeze mutwarira umugabo ubwo rero ndashima Imana ko yahabaye iyo nza kuba nariyahuye uyu munsi ntawe nari kuba mpimye ubuzima bw'abana buba buri habi hari n'ibindi byari kuba bitari kugaragara neza cyacyari kuba kiguhamye cyacu ari kuba kimpamye urumva satani aregani na kakora ndashima Imana rero ko yampaye gukomera kandi ndashima Imana ko yonyine ariyo ifite ijambo rya nyuma ku muntu rero ku bari barabyumvise mukamfata nk'umuntu w'indaya rwose nakunze kuvuga ngo hashize hanje mwe kujya mukunda kuhagaruka ikintu nkunda kuvuga kuri izi social media hatabayeho gusenga kubazikoreraho n'abaziza hari twebwe abavuga butumwa n'abatanga buhamya n'abandi bahavugira ibindi hatabayeho kuba amaso njya mbona izi social media zishobora kuba intwaro kirimbuzi kuko hari abantu benshi nk'ubu iriya nkuru we warayikoze kuko uriya mama yarakuririye akubwira ibintu wumva koko ni ngombwa ngo ubitangarize abantu ariko mu by'ukuri nagiye mbona abantu bagiye bafata utuntu bakadukataho bakankoraho inkuru pasi byarankomereye bankoraga inkuru ngo umwe bita Mugwiza yaravuze ati wenda ibi ntabwo tubigaruye nk'amatiku twari twaje gutanga ukuri no kugira ngo ku bantu bari barabifashe ukundi bumve ukuri ko ari uko nguko tubabwiye ko ntigeze ntwara umugabo w'abandi uwo bita Mugwiza hari akantu nabonye yakase arangije ajya kuri ca nakunda gukoreraho aravuga ngo nimureke mbanikire Penina w'umurozi warogaga ako kantu ndakarandarira ndavuga mana koko kuba navuze amagambo y'ibishegu ibi bintu bikuruye ibya kera aravuga we hari zaburi ya mirongo itanu cumi na gataratu nkunda kwigishaho iri kuvuga ngo murabikora nk'abihorera mukibwira ko mpanwe namwe ariko nzabahana amazi arayivuga ageze aho amagambo ashobora gusobanuka arakupa ngo nimwumve ngo ubuse ngo ntimuhanye ngo ntimushize ku karubanda mu by'ukuri rero ikintu numva nshaka kuvuga ari mwebwe mukoresha izi social media ari n'abazitega amatwi bakazumva habeho kwirinda habeho kuba ubunyangamugayo kuko umuntu ashobora guhaguruka we yagambira akavuga ati ngiye gusebya pasi agahaguruka akavuga ati ngiye kwambika pasi urubwa kandi urwo rubwa rwose akarukwambika rukakubera urubwa akarukwambika nageze aho ngira agahinda ndavuga ngo mana ubu ngubu uri mu ijuru urabona ukabona uyu mugabo koko naramutwaye ngira n'andi majwi yanyongorera agarambwira ati kugira nimero ye ubundi wamuhamaga akaza mukabana uriya mugore akabona yuko ibyo yakoze ahubwo ari byo bibi kurusha ibyo yibwiraga ko ari byiza rero ngewe narihannye
nubwo abantu bajya ambwira ngo ntekujya mpora nisobanura ngo Imana niyize umutima wanje ariko bira yaravuze ngo urinde wowe ucira mwene so urubanza urubanza ucira mwene so nawe uzarucirwa akebugereramo mwene so nawe uzakagerera uzakagererwamo kandi nkunda kuvuga ngo ntacashwe kitazahishura rero Imana y'amahoro impera umugisha abantu bamyandikiye SMS kuri telefone igendanwa baciye mu gikari bambwira bati komera bati niwe watubwenge igiti kirimo imbuto ntikiburimo ijugujugu n'amabuye n'abandi bambwira bati komera muri uru rugendo nuko iki kibuga nuko abagikiniramo bameze ndasabira umugisha bankomeje ndasabira umugisha n'abagiye bansura bakambwira bati tukuri hafi nubwo uri mu kigeragezo batari ko komera rero mbasabiye umugisha mu by'ukuri twari tuje ahangaha kuko pasari yambwiye ati ndashaka ngo tuganire imbere ya kamera nta byinshi byo kuvuga ariko nari mfite n'ubutumwa mu ndirimbo nk'igice kimwe nanga se ibice bibiri umuririmbyi niwe wuzuye umwuka aravuga ngo uwiteka imana yaduhishe ibanga iyi ndirimbo mama yajyaga yituririmbira kera njyewe simbashe kubikurura ariko uyu munsi ndacara umuhanuzi uvuga ngo icyahishwe kizahishurwa ku bantu bakora ibyaha ku bantu basebanya ku bantu biyoberanya Imana ije guhishura ibihishwe uyu muririmbyi yararirimbye aravuga ngo uwiteka Imana yaduhishe ibanga yatubwiye byinshi ariko yaduhishe ibanga kureba mu mutima w'umuntu yabigize ibanga yitabi duhisha twari kubesha niki urabesha ukicuka rogo gasambana gacuko gukajya mu materaniro mbese Imana yakureba gacagiye izavuga iti kutasha utabyihanye uwiteka Imana yaduhisha ibanga yatubwiye byinshi ariko yaduhisha ibanga kureba mu mutima w'umuntu yabigize ibanga itabiduhisha twari kubesha niki Imana y'amahoro ibampera umugisha yaduhisha ibanga Imana itagira icyo isobwa iramutse itwikuruye igakingura urugi rw'umutima wa buri muntu wese abantu mwita inyangamugayo abantu mwita abanyakuri Imana iramutse ikinguye urugi rw'umutima ukareba mu mutima wa mugenzi wawe wakumirwa ariko nari mvuze ngo itabiduhisha twari kubesha niki Imana rero ntago izahora iruhanyije abantu yambwiye ngo nongere mvuge yuko ije kwanika no kwanura Imana yambwiye ngo nongere mvuge ko ije kwanika no kwanura Imana yambwiye ngo nongere mvuge ko ije gutandukanya inkumbi n'amasaka Imana yambwiye ngo mvuge ko ije gukura ibiti byumye mu biti bibisi Imana yambwiye ngo mvuge yuko ije gukura ibyishushanya ku murimo Imana yambwiye ngo mvuge ngo amaherezo araje ukuntu ukuri yambwiye ngo ntangaze ngo intore zigeze ku giti yambwiye ngo mvuge ngo igiti cyose kitera imbuto igiti kitera imbuto kigiye gukurwa mu bindi Imana yaravuze abantu ntibayumva Imana yarahamagaye abantu benshi barayininira Imana yarambuye amaboko abantu benshi ntibayitaho ariko yantumye ngo mbabwire ngo yemwe yahamagaye mukayininira ije kubakina ku mubyimba kuko mugiye guhura n'ibyago Imana yambwiye ngo igiye kubaseka bamwe kuko ibyo batinyaga bigiye kubageraho ubwo ni ubutumwa mfite nabonye iri joro umwe yukubura ibi ntago mbivuze wenda kubera ko ntumuye ku Mpanuro TV hari n'umuntu nahamagaye ndamubwira nti nsengera ndumva nshaka kuzajya njya kwicara kuri cano ari uko nayisengeye nkabaza Imana ariko ubwo Imana yashimye ko ibi bintu mbivugira kuri aha ku Mpanuro TV Imana yanyeretse umweyo nagiye kubona mbona umweyo urakubuye umweyo wakubuye mu nsengero bitwa abantu bahagaze bavuga ngo izizo zirafunguye ngo turahasengera bagiye bavaho babakingiye bakinjira mu zindi ariko Imana yambwiye ngo dore umweyo wayo n'ubundi rajuje gukubura nabonye umweyo ukubura uhereye ku ruhimbura kubura ukubura mu bakirisitu umweyo urakubura ukubura mu bahanuzi urakubura Imana yambwiye ngo ije gukubura ije gukura imyanda mu bantu Imana yambwiye ngo hari abantu bari bishingikirije ngo hari izifunguye bari bongeye baragenda bajya gutekeramo imitwe yambwiye ngo mbabwire ngo insengero zirongeye zirafunzwe hagiye gusigara insengero mbarwa abantu babaye bateka mutwe no kuri zishasho media murimo kubona Imana yambwiye ngo hagiye gucuwambaye yambwiye ngo kuri izi kamera kuri izi shasho media kuri izi mbuga nkoranyambaga yambwiye ngo ntangarize abazikoresha cyane ngo mbabwire ngo utarayoborwa n'umwuka uyu nguyu cyane ya YouTube igiye kuzima
abantu babigize ibiyiko abandi babigira ni shwadiru baravuga ngo tuzabikoresha babikoresha mu buriganya umuntu yaza akavuga ati ndaje ukamutunga kamera akayicara gasebanya agasebya mwene se imana yambwiye ngo mbwire aba youtubers ngo mbere yo kugira ngo uhe umuntu ikiganiro jyubanze umuganiriza umubaza uti mbese urashaka kuvuga ibijyanye n'iki ni munyumve nabwiwe ko youtube channel zigiye gufungwa insengero zindi zigiye gufungwa Imana yambwiye ngo hari ibyije guheha nkuko yaheshe inzu yo kwa Yerobowamu Imana yambwiye ngo hari iby'abantu barambiwe ngo ntangaze ndakumpanuro TV k'iby'abantu barambiwe na yirabirambiwe yambwiye ngo nongere ntangaze ngitaraba bari ya Bisodoma ni Gomora ngo ni ntangaze ngo nabuye umunsi nibatihani zabarimbura Imana yambwiye ngo ni mwezwe Imana yambwiye ngo ni mukizwe Imana yambwiye ngo mwezwe ku gatono ku kanini Imana yambwiye ngo nongera nibutse abantu iby'iminsi n'ibihe Imana yambwiye ngo ninongera mbabwira ngo mbese bana b'abantu ni iki tabakoreye Imana yambwiye ngo hari abantu yagiye imenyesha iby'ubwiru bwayo ariko barirengagiza yambwiye ngo abo ngabo nabo bagiye gutabaza ntawe uzabatabara abankurikiranye barahangaha Imana yambwiye ngo abavuganye nayo ninongera mbabwira ngo nimukomere yambwiye ngo mbabwira ngo hari umutaka yamanuye kandi uwo mutaka uje gutwikira uwo yavuganye nayo Imana yambwiye ngo nimbwire abavuganye nayo by'ukuri bari kugendera mu nzira ibayoboye kibahaye inkoni mu bunyereri Imana yambwiye ngo nimbwire abanyamasezerano ngo nimukomere yambwiye ngo nsubiramo ngo urufatiro rwayo ruracyahagaze ngo nintangaze ngo kandi urwo rufatiro rwanditsweho ngo uwiteka azabe kandi abayo yabamenye kera yambwiye ngo nimwakire inkoni mu bunyerera abanyerera uzaga muri uru rugendo yambwiye ngo nimwakire inkota y'ijambo Imana yambwiye ngo nimwakire imyambaro y'urugamba Imana yambwiye ngo hari abantu ije gukwetesha kuko hari ibyari bibakwetuje mu rugendo abavuganye n'Imana rero reka mbabwire ngo nimukomere nari mbivuze ngo iyo uri umuntu Imana yavuzeho uburi nk'igiti kirimo imbuto uko kitabura imijugujugu n'amabuye niko udashobora kubura ibikugerageza Imana impera umugisha abanyumvise iyo uri gusoroma ibigusumba njya nkunda gutanga imfashanyigisho ngo ugomba kwihanganira ibigutokoza ibitokoza bagenzi birahari ya uri gusoroma ibigusumba we mu muryango ya uri gusoroma ibigusumba mu kazi ya uri gusoroma ibigusumba mu bana wabyaye ya uri gusoroma ibigusumba nzanye itangazo rivuze ngo ihanganira ibigutokoza nzanye itangazo rindi rivuga ngo Imana ntiyaguhanagura yutarize banzurire ariko nzanye itangazo rivuga ngo ayo warise ugiye kuyahozwa nzanye itangazo rivuga ngo yewe wari uyisezeyeho reka nkubwire Imana yambwiye ngo nkubwire ngo hanze ni habi ikibabarira icyaha ariko ingaruka zacyo ukazirengera iri ni itangazo ntanze ku Mpanuro TV maze iminsi mbona hari guca abantu batambutse ubuhamya mu ijoro ryashize nimba ari iryejo nabonye umuntu bita Zakayo nyamara yaravuze aravuga ngo iki kibuga kiri gukiniramo abagabo babiri abantu ntago mwabihaye agaciro ariko Imana yambwiye ngo abafite amatwi batari kumva ngomba kubwira ngo ije gukubita no gukomeretsa ngomba kubwira ngo nsubiramo ngo ije kwanika no kwanura ngomba kubwira ngo ije gutandukanya inkumbi n'amasaka Imana irihiziye yawe gucira mwene si gico wowe uri kugambanirana wowe ushaka guhagurutsa abandi ku ntebe y'akazi ngo yicareho Imana irambwiye ngo ntago izaho riruhanyije n'umwana w'umuntu ngomba kubwira ngo iherezo rya byose riri bugufi ni munyumve nari mbabwiye ngo yiremeye umuntu imirama mu ishusho yayo bamwibaha ubwenge bwo gutegeka isi yambwiye ngo ntangaze ngo none barayinaniye ngo ni nkubaze ngo mbese ni iki tagukoreye yatanze ngo ubugingo bw'urubya ngo kugira ngo umwana w'umuntu ayigarukire yambwiye ngo babwire ngo yatanze umwuka wera kugira ngo umwuka wera aduheshe ubwiru ngo none twayiteye umugongo yambwiye ngo nkubaze ngo mbese mwana w'umuntu ni iki tagukoreye njyewe ndabyibuka ko hari ibyo wankoreye Yesu ndabyibuka ko wankuye mu buraya bwari bwarangiza ububata nuko njya mbivuga abantu bakangumenza ari iby'igiciro ngo kuko mbyirasa igihe kinini ariko ndirata kuba mbohoye ingoyi y'uburaya ndagushimye ndabyibuka
ndabyibutse kwamboho ingwa y'ubusinzi ndagushimye ndabyibutse kwamboho ingwa yo gucinzaratsi no kunegurana ndagushimye hari byo wankijije wari wabantu myo urambira ngo nibibuke icu utakoze wari wambwiye ngo nimbibutse cyaje abantu bari bararwaye amavunja icago cy'amavunja waragisezereye ngo nimbibutse abantu barwaraga inda ngo mbabwire mbese indukirwara inda mu myenda no mu mutwe ngo ninibutse abantu igihe cy'intambara habicenda kane n'izindi ntambara twabonye ngo nimbibutse ngo mbese niki Imana itabakoreye Imana ibahe umugisha mwe mwari munkurikiranye kandi wowe ufite ubwenge yambwiye ngo nkubwire ngo ufite ugutwi aze kumva icumuka ari kubwira itorero Imana nibampera umugisha umuririmbyi 400 yaravuze ngo udakijijwe wese uwo nguwo ntago azatahayo umuririmbyi yaravuze ngo uwo nguwo azahezwa hanze hamwe na Satani yarabajije ngo mbese muri izo si zombi mugenzi niyihe uhisemo uyu muririmbyi 400 yaravuze ngo si izashonga niyo uzahamamo refrain yaravuze ngo urwo rurembo rwera n'ibirimo byose ngo rwubatswe n'izahabu zirabagirana yaravuze ngo dusiga ibyino mu isi ndongenda bibukije ni ko umuririmbyi 400 yavuze yaravuze ngo dusiga ibyo mu isi bitazahoraho niturangiza twiyagurire Yesu umwami w'ijuru n'isi Imana ibahe umugisha cyane abantu benshi bagiye bambwira ngo ubuhamya baraburambiwe bandi baravuga ngo barabuhaze ariko Imana yambwiye ngo mbese nimba hari ibyo mwumva mukeneye kikora ngo mwebwe mukoze iki kugira ngo ibakorere ibyo musaba hari abantu ngo bakeneye guhindurirwa amateka Imana yambaje ngo irahindura amateka gute utarahindukira ngo uve mu byurimo va mu byurimo ntanze ryatangazo rivuze ngo kubaho uwiteka gusa nibwo bwenge kandi kuva mu mujyano kujijuka Imana ibampera umugisha ndumva amagambo Imana arinsize ku mutima rayo ngayo nuko nyavuze nihuta vuba vuba ariko ndahamya ku muntu wumva yamaje kumva icyo Imana yarivuze data twese abampera umugisha murakoze Imana iguhe umugisha cyane kubwo ubutumwa butanze burasobanutse kandi ngire ngo abahorana n'Imana nta bishyashya bumvise ahubwo bibukijwe n'igishyashya bumvisemo ukibika ku mutima kubera ko hari bikomeye cyane bigiye gukurikira ibi kandi inkubi y'umuyaga uko yahuhaga n'ibiki byose yego amen ngiye kuza noneho iyangikaga intebe hirika n'iki uko n'ukuri ibikomeye biraje ni igihe cyo kwishakira umutaka muri twikira umutaka ukomeye kuko igihe cy'imvura n'ubunyarari kirageze mwumvisha ko Imana ivuze ngo abayo igiye kubaha inkoni bagenderaho mu bunyereri pasa atanze urugero kuri uyu muyaga aho turi gukorera hari umuyaga sinzi nawe udukurikiranye nimba urimo kuwubona ni umuyaga w'ibigaragara ariko haje umuyaga uyu muyaga ugiye guhwa mu buryo bw'umwuka ndetse n'uburyo bw'umubiri umuntu wese agiye kuwubona Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha Imana iguhe umugisha cyane yego ndashaka ko abantu turi kumwe muri kino kiganiro ni ukuvuga ngo abantu hari ikintu bajya batindaho cyane yenda bakavuga ngo ngo kuki byagenze gutya kuki byagenze gutya umuntu utaragwa mu mutego Imana izaba umurinde ariko niba ashobora kucyurira uwundi muntu cyangwa se niki ndabyibuka uganira na Cyprien ubushize ni riba ryera irembo ryera iremba ryera TV irembo ryera muganira niho nakurikiye nsanga harimo ikintu gikomeye cyane yego hari ukuntu twese tugenda tunyura ahantu hatandukanye mu buzima bwa buri munsi abantu bakibaza ati ese gutakanwa kavuze Imana kavamo ibitutsi bingana gutya yego twese ntabwo turi intungane none se Imana kwitubwira kwihana buri munsi nukuri kwihana buri munsi kubera kwizi ko natwe turageragezwa yego kandi nkuko nabikurikiranye Sylvie twaraganiriye nawe hari ikintu yambwiye gikomeye ambwira ko atavuye mu rugo ajyanywe na Penina yego yewe n'abatabyumvise reka mbibabwire yavuze ko atavuye mu rugo ajyanywe na Penina impamvu umugore yabivuze nuko mu gakinjiro ka hano mu gakiriro ka gisozi hari uko ahantu ukorera naho mukorera mwari mwegeranye kandi mwari abantu abantu bakorana baranamenyana byari ibintu bisanzwe cyane rwose ibyo biza kuba impamvu yuko umugore yatangiye guhindura ngo imyitwarire mu rugo umugabo afata inzira ajya gushaka amahoro mu rwego rwo kwanga ko hari ikibi cyazaba kuko tujya tubyumva hari abantu twumva ngo abagore bisha abagabo babo n'abagabo cyangwa se kubisha abagore ni ibintu bisanzwe bibaho iyo uri umuntu rero uzi ubwenge iyo ubonye ibimenyetso by'ikibi uragihunga
niko bivuga na bibiliya nukuri kandi ni ikintu gikomeye cyane ibyo uko byabaye peri nakomeje kugenda aterwa ariko ubwo urumva ko waguye mu mutego usanga byanze ari giye byanga natwe tukavuga nabi usibye nawe numuntu biranga gatuka n'umwana yibyara akamutuka ibibi akagaruka nyuma ati nyabona yego nukuri kandi ngire ngo nawe cyabayeho waravuze ati Cécile nanje umbabarire kuko nakoresha amagambo mabi ibyo n'ubutwari bukomeye cyane nk'umuntu w'Imana yego njewe nshimishijwe n'ikintu gikomeye cyane cyabuno butumwa utanze ugarutse kubyo Zakayo yatangaje ndetse nabandi bagiye bavuga mu bihe bitandukanye gusa ikintu kiriho nuko abazi ubwenge bere gutinda guca imanza z'abantu abo magatinze kuba musengera nge ndababaye cyane uyu munsi ngire ngo hari cyo nari niyemeje kirananira reka mbivugira hangaha tugana ko abana bawe urumva ntago bari ku ishuri ntago bari kwiga abana batatu nta numwe uri ku ishuri bose bicaye mu rugo ahantu bicaye inzu y'ibihumbi 35 i Kigali sinyitinda ahubwo mpumva kwingana no kurambura akaguru hano umuryango uri ahangaha baryama aho ngaho na Penina n'abana bangahe no kuvuga ngo ni ikibazo gikomeye cyane nanavuze ati reka byibuze ngerageze ndebe ko nakwishyurira umwana umwe narakubwiye ati byanze nakubwiye ibibazo narindimo arambwiye pasi mama agiye kumara amezi angahe kwa muganga ibibazo narindimo by'imanza bushize nari mfite ibibazo byinshi binsaba amafaranga n'ibindi yenda byari inta n'umuntu atakwirwa avugira ahangaha ndavuga byanane ariko reka ngerageze icyo naza gushobora so njyewe Penina reka wihangana kino kintu ndakivuze yenda nkuvugiye ibyo watashaka ko mvuga bitewe n'ibibazo by'ubuzima nabana gende ushobora gutinya kubivuga ngo batagira ngo uri gusaba ndabizi wapfiriyemo imbere yenda ashobora kubona gutya akariba yakawe yenda widodeshereje mu gitenge Imana yakugire neza mu bihe byashize kabona kubera uyu muntu ari mu mana asa neza kuko Imana ikunda isuku Imana ikunda isuku ni nyesuku ibintu byayo biba biri ku murongo nugera mu rugo cyangwa nugera ahantu ugasanga harimo umwanda wa nta mana ibihari nugera mu rugo ugasanga utuntu turateguye turi ku murongo ugasanga nibwo haba ari mu bukene ugasanga amazi yafashe gutya arahanagura ubona ko ibintu byose yagerageje ahantu hazaba hari Imana niyo mpamvu rero Penina bino bintu ndabivuze kugira ngo umuntu udukurikiye ushobora kuba wari uri mu bantu bafashaga Penina niba ariko reka gatoya mbere yo kongera kuri abantu bagufashaga intambara arwanye nazo ni nyinshi pasi kuko tugiye kuzigarukaho ukinjira muri YouTube utangira utangiye gusengera Satani wiga na wirengera ivumbi riri Imana yambwiye ngo ni mwezwe Imana yambwiye ngo ni mukizwe Imana yambwiye ngo mwezwe ku gatono ku kanini Imana yambwiye ngo nongera nibutse abantu iby'iminsi n'ibihe Imana yambwiye ngo ni nongera mbabwira ngo mbese bana b'abantu ni iki tabakoreye Imana yambwiye ngo hari abantu yagiye imenyesha iby'ubwira ubwayo naramuri base na n'uyu munsi nta mahoro yawe iyo utangiye gusengera Satani wirengaje wihanganira ivumbi riri bugutumukira ngane nawe mukungugu ejo Imana irabizamuye ikindi kintu gishyashya muko muri Yesaya 43:19 havuga ugiye gukora ikintu gishya haleluya kandi cyo kintu kizaba kigaragara kandi kizaba gifatika cyane Yesu nukuri rero hari abantu bagukoragaho umugisha benshi nibyo nkunda mu bantu bagiye ari umuntu utaragiye nubwo atagira cyangwa rwaguye ngo Paul ihangane bino ari mwijuru ahimbazwe ariko ba bandi bisi nyine akenshi baragenda ariko niba hari umugisha aboneye kuri Penina utitayenda kuri zino ntambara yarwanye nazo siwe wenyine nawe hari uzarwana nazo cyangwa se arizo waciyemo nawe uzi yenda siza amagambo nizo mu bundi buzima ariko n'uburemere bw'izo ntambara ndashaka kuvuga iki kintu kugira ngo cyumvikane niba hari umugisha akoraga kuri Penina bati nzajya nkwishyura inzu barabimwemereye burundu niba byibuze reka kumwishyurira inzu yenda byibuze ariko uvuga ati byibuze rekane nshaka ikayi y'umwana niyo abana bari ku ishuri Penina afite igikomere cy'umuryango yavukiyemo n'uwo yashatsemo azira kuba atarabashije kujya mu ishuri ngo yige ahohoterwa akiri mutoya yisanga mu buzima bubi Imana iramutabara niba ari cyo wamusezeranyije kugira ngo byibuze turebe kwe uyu munsi cyangwa ejo twabona byibuze umwana wa Penina afite abana b'abahanga mu ishuri byibuze hari umwana we uvuyemo akavuga ati ndize bigenze neza uyu mugisha umfashe tujyane ku byo niyemeje umfashe niba yenda nanjye hari cyo wumva
Imana yakumbwiyeho byibuze ukavuga ati pasi numva rumukisha namukoreraho fasha tujyane kuri Penina uyu munsi ndiye ko abana be biga simvugira Penina nashaka burare ibyo n'ikigeragezo agomba kurwana nacyo ariko byibuze aza naho yaburara byibuze nubwo adafite ahantu uyu munsi yo gukinga umusanda bizi imisigaye n'imicyana n'inzi bakayimusohoramo Imana yakoneze ko izacinzira ntabwo izabyemera kuba yikorera ariko abana tubona abana biga Penina mbona umwana na Penina ari ku ishuri fite abana bavuga imana neza fite abana bashaka kugira ejo hazaza bagahindura ubuzima bw'ejo hazaza Feni karame nako kari kari ku mutima nagomba kubwira abantu ibindi byo nawe ushyiraho inyunganiza yenda kubyo ntavuze umva ko ari ngombwa yenda kubishyira hangaha ubundi rwose tureke n'izindi gahunda zinakomeze kubera ko numva mfite umutwaro wawe kandi imana ishoboze kugira ngo mbashe kugira cyo urakurije imana igumugisha arakantu mvugiye kandi unarampanuriye ndafashijwe nabonye amagambo nyine abantu bavuze ndaryama ndibaza ariko mana koko mu gihe cya mbere ubwo nakuvugaga neza nta kintu ciza naba narakoze ushobora kunyibukiraho ndahamya nashidikanya ko nkuko ubizi nanga subivuze abantu benshi bagiye bamvaho abandi ariko twe tuzi ko uri umuntu w'Imana none uri umushizi w'isoni bigeze hariya bamvaho pe ariko abantu bongere bibuke yuko ndi umuvuga butumwa bibuke ko ndi umuntu wahoze mu muhanda ariko mpabwa gakiza hari abantu benshi nabwirije ubutumwa na n'uyu munsi bampamagara bambwira bati Penina twakijijwe kubw'ubuhamya twumvishe kuri rekode dukizwa kubw'ubuhamya bwe twumvishe kuri YouTube tutakuzi twumvishe Imana yakoze imirimo kuri twakira Yesu nk'umwami n'umukiza ndi umwe mu bantu babwirije ibiterane byo kurwanya ibiyobyabwenge ubwo ndagira ngo nibutse abantu mu gihe casize ko nigeze mbuma maro be kuntemeraho ibyatsi be kunkamira mu kitoze babyibuke bishenye nahakoresheje igiterane ndi kumwe na nyakwigendera Pastor Théogène ndi kumwe na Silas bya Yesu ni ku murongo twihanisha abantu na numuse hari abantu bampamagara bati uri mama uri data mu byagakiza bibuke nakoresheje ubu ibiterane byo kurwanya ibiyobyabwenge hariya ibyumba mu miyove nakoresheje igiterane cyo kurwanya ibiyobyabwenge iri ya nyakiriba nakoresheje ibiterane byo kurwanya ibiyobyabwenge ahantu hatandukanye no mu nsengero nyinshi cy'igihugu narakizengurutse ndumva narigeze ngira umumaro rero iyi mana be kuyitesha agaciro kubw'amagambo bumvishe navuze ka rwose nasabye imbabazi n'abantu nasabye imbabazi bibiliya yaravuze ngo utazababarira mwene se nawe ntago azababarirwa wari ukimvukiye rero nagiraga ngo mbibutse ko hari n'abantu nasengeye ntavuze izina ariko ndasenga barakira barabohoka imana rero izaha umugisha umuntu wese uzagerageza kunkoreraho uravuze ngo mfite uyu mutwaro wari ugufiteho ngo awunyerekezeho bibiliya yaravuze ngo naho twavuga indimi z'abantu n'abamarayika tudafite urukundo nta kintu byaba bimaze kandi abantu bibuka ko njye nahoze mu muhanda iwacu barakennye aho nashatse barakennye niko Yesu yabyemeye ariko banazirikane ko Imana atari izava mu ijuru ngo izice mu bibazo by'abantu Imana izakoresha mwe bibiliya yaravuze ngo Yesu azababaza ati kubera iki nari nconje ntimungaburire kubera iki nari nambaye ntimunyambike ngo bamubaze bati data twakubonye ryarushonje ntitwakugaburira ngazabasubiza ngo ubwo mutabikoreye bene so bari baciriritse ni ngiye mutabikoreye rero utazaza kugirana urubanza n'Imana ntago nari nasabye ni pasi ubivuze ariko nimba wumva ushaka kuzabona umugisha nawe ujye ugerageza ubukorere ku bandi Imana ibampera umugisha rero kandi inongeye gusabira umugisha bankunda n'abakomeza kumbwira bati komera arega urya munsi pasi buri Imana yari yamfushije kuko aka kanwa kavuga ubutumwa gutya urumva kugira ngo kavuga ari amagambo y'ibishego nari napfuye barana abadayimoni bakomeye bari banteye ntago nanjye nzi ukuntu byagenze mu myaka 15 maze nkijijwe nibwo bwa mbere nari ntewe n'uriya mudayimoni nararindaga bibiliya yaravuze ngo ufite ubwenge arinde ururimirwe ariko nanone hari ico byanyigishije ubu hari ikindi cyiciro wese iri shuri ndi wa muntu kuri telefone udapfa guhubuka nk'uko nabigenzaga kuko niyo nza kumenya ko natezwe uyu mutego wa kamera wende wabifashe nk'uko urubana mari ruri amugore ari kuri rutireka reka ntangu umwana ararenganye yarakuye utuye umuntu ariko mu byukuri mwuka wera utajya ugira icyo asobya utagira icyo asobwa azansangire nikuze sasire amuza uzi niya nsanga kanambwira ati ko bari kukuvugaho gutya wenda nibura kaza nkuje kunsura kaneka akakuzana ati ngwino kuri tere mugatunga kamera basi afite ikimenyetso mwuka wera uzansangire nikuze sasire kandi binarashoboka
birashoboka yuko nabandi bameze nkawe bakwiriye kwihana bakezwa bakakira Yesu nk'umwami n'umukiza guharabikana byo biriho ariko gusa bibira yaravuze ngo Yesu yababajwe ndetse no kugeragezwa abasha no gutabara abageragezwa bose pasi ntago mfite ubwoba bw'ubuzima kanongera mbira abantu ko nzi neza yuko ibyo Yesu yakoze nibyo byari bikomeye nibisiga yazabikora Yesu wankirije kunkura umugi abasha kuzankura muri burabu kode Yesu wankijije ubusambanyi abasha kuzamperwa abana kwiga amashuri bakayarangiza uko n'ukuri kandi niza Imana yacu kishoboye byose ndayitegeye no kubikora igiye kubikora amen reka rero ngiye gusoreza kuri kino kintu yego pe ngiye kuvuga ku ntambara wahuye nazo kuva waza kuri YouTube nyirego bwa mbere nakubonye na Brazil yego nyuma yaho kubera titre wari wanditse uyisanze uri kubibazwa naribu wamaze biminsi ngahe iminsi 8 ku munsi wa 9 nka saa 8 mbona baruguruye ngo ta waruzize ikibundu je narinzize ikintu bita titre mbi Brazil ntaganzwa yasize ku mutwe w'ikiganiro pasi uri kubinyibutsa mbonera no kubwira aba YouTubers n'ukuri n'uje uko utumira umuntu ukamukoresha ikiganiro uje wihangana wandika titre ijanye n'ibyo yavuze barambwe ngo nzize kuko yari yanditseho muzakirebe ngo Penina w'umurozi ngo atubwiye uburozi yakoreshaga we ntiyananditseho ngo Penina wari umurozi we yanditseho ngo Penina w'umurozi atubwiye uburozi akoresha urumva hari n'ikindi nabonye yanditseho ngo tumugezeho ngo wamugore ngo w'umurozi watwaraga imisaraba wacanaga imisaraba ivakarirogesha abantu maze mugwiza abankoze inkuru rero wenda reka nabyo tubigaruka ati ngiye kumubanikira aramanuka bakajya bafata utuntu bakadukata none nafungura cyane utubi ntibanka bona ngako ndavuga ntariko ibi nibiki narafunzwe iminsi 8 ndayirya nsanga abana banje biciwe n'inzara mu nzu ndavuga ntari kuwite ko kubundazira iki none nk'umuntu nka Brazil umukozi w'Imana ushobora no gusesengura akavuga ati iki kintu cyafungisha umuntu pasi muri iyi mihanda harimo ubugome kandi abataragenda neza muri uyu muhanda wa YouTube baranyerera kandi nibanyerera baragwa baravunika bari bweguka nibagwa nibaramuka abanyereye bakagwa niba bayinyereje ntago bazeguka icyo cyari kivuyeho ariko abana b'Imana rishya bari babonye wagiye bona ubutabazi ubona n'ubundi tugiye kugaruka kuri zino ntambara ubwo byari birangiye uragaruka ivuga ubutumwe rirakomeza n'abantu uko babonaga uwo bumvaga icyo bavuze ntabwo bari bagicyanditswe bumvaga icyo bavuze kandi barafashijwe benshi baranihana ku bwawe baranafashwa hari na benshi nabonye banyandikira ati uyu muntu yaradufashije ariko tutunguwe n'ibi bintu uyu muntu niwe watwatuje agakiza niwe ariko dore ibintu bibaye turatunguwe ndavuga ni rero nabyanze ngo muzarebe byo mvuga ntimuzarebe byo nkore ntimurebe ibyakora ubwo rero nibarabwiye Yesu murebe uwo Yesu yenda yenda byibuze yenda nawe ruhare rwa rurwo nawe mugira icyo mukora mu musengero ariko icyo kivaho ukigera hangana none nakira andi makuru iyo umugisha Imana ari guhaye wo gukura mu bukode wo gukura imihanda yo kwirirwa ngo Land Road yongejeho aya yakuyeho aya inzu yarayikene ibintu nk'ibyo yego ntabyo babigize gute inzu nayo burayinyanganya ibyo byo byabaye 2022 pasi imvuye igicumbi niho iwacu bimukeneje ubundi umumama w'umurundi agira gutya mbona kuri YouTube ni nakuriza buri nchari yambonye arambwira ati peni nakwikundiye mwemu yera yantegetse kugwa inzu yanje bakimihurura mwemu yera ngo n'umwuka wera ngo nyigubu yirimo isaha n'umuntu tutazi nzokoherereza n'ibyangombwa byayo ati maze ushira umubabaro ubukode nawe uture mu mujyi wa Kigali abana bakaraba amazi meza uteka mu gikoni cyiza uryame na heza hateye irangi ni unkoma karuru mushimwe Yesu kandi uhabwe icyubahiro ngira ngo ndi kurota mu gihe cy'ibyumweru bibiri abayohereje itike nyine ubwo kugira ngo nkodeshe imodoka impakira urutuntu twanje twose twarutu nakamatera nimbabura n'udusafuri imyenda ni ikirondo ni narundanyemo ni yanje ni yabana rondo ni ibi bishashi nta varisi nagiraga ubwo dusezera bo mucarote ati murabeho Yesu ntihinduriye amateka ntira kandi n'ukuri yari yanyibutse Yesu ndagushimye ari ryo wagiye ukora rwose n'ibisigaye uzabikora ngo ngereyo nkarabya ayo mazi meza yose mu gikoni cyiza n'inzu yari irimo amapave n'amakaro atagira uko yari amakaro mu mbuga hasi maze
ngo mbaye amezi atatu ntangiye gushima Imana yo nagakodesheje nyagifiriti ngurira abana itureyi ya magi abadayimoni bati peni yana magi noneho ko yajya gasambana uyu musa akaba yarakire Yesu bikaba bihindutse gutyo baba bakoresheje umugore umugore arangambanira rwose ibyo nabyo narabivuze inzu babarayinyatse sinje wahera ariko igihe cyose randirode azajya nkomangira ngo mwishure nkayabura Imana izajya yohereza imbaraga zihora nayirazigira Imana igizohereza kuri uriya mugore ntiriwe mvuga dore no muri iki kibuga mubonyemo arambonye arakwepa ariko reka mubwire ngo umuntu w'umunyesha n'umuntu ugambanira undi umuntu utemera ko umuntu abone umugisha uyu mupa namuvuze haragajya no kundega arandega ndega kuri ribu turaburana nje n'umunyamakuru wamfatiye ikiganiro ariko nsobanura uko byagenze kuko ibyo navugaga kwari ukuri arambwira ngo nzakwigerekaho hasi no hejuru ngo nzakoherereza inkuba mwarabibonye yohereje ibintu by'inkuba bikubita imbabura binyokereza abana ariko ingabo za satani zirakomeye 2024 yaravuze ngo tudafite Yesu uzaduhindura ariko nibatihana Imana izabahana twavuga menshi mani shimwe kuyavuga siko kuyamara nibindi nk'ibyo byose bagiye babona nibindi utabasha gusobanura bituma uyu munsi uri Penina wakabaye ufasha abandi ariko none ukeneye gufashwa reka nere kukunyagiza reka dushimira Imana dushima Imana yabanye natwe muri iki kiganiro Penina twavuga byinshi ibyo bikomere wagihura nabyo ariko nkawe yenda gato mbere yuko yenda tugira icyo dukora kugira ngo dusenge cyatunasoze ni izihe ntambara cyangwa se nibe bihe wanyuzemo bigukomere cyane yenda abantu byagiye binaba abantu bakabafata Penina mu yindi sura bakabafata Penina mu yindi angle atariyo ugasanga yenda bahawa amakuru nabi nk'uwo umupasteri yumva byageze no muri ribu ajya kuvuga ngo ngwiterekereramo bikagira nubwo mu magukura muri iyo nzu abantu banyaga abandi umugisha nabagoma ahubwo pasi kwa tayigiyemo asabye byagenze gute nyine ni shari n'umwuka nje navuga ko nubwo ari pastor ariko ni umusataniste kuko nta muntu w'Imana ushobora kugirira ishari mwenese kandi utanagira ngo naramukundaga nkamufata nka mukuru wanje yanantumira ati ngwino ku itorero nkahabwiriza rwose ntabyo kumbwira ngo reka reka cokoze najya gutaha kama nk'ibihumbi 10 nanga se bitana akambwira ati rero nubwo ari hafi ariko tegaka moto we kugenza amaguru ari kansuye maje kumuha makuru yuko Imana yabigenje uko Imana yabigenje numva nyina rimwe ne data ndikubwira ikindi njya mbonera ico gihe narabivuze kuri cano ntashaka kongera kwirirwa mvuga nubwo wenda gushima Imana ataricha ariko abantu bajye bagerageza ibintu byose ntiduhagarara ngo tubivuge ngenda mbwira nti dore Imana yampaye inzu yakoresheje umumama gutya na gutya ubahanaha nimero se nizi nta oya nimero yasinsabye nyuma nta mpiye inzu ndubu ntegereje ibyangombwa mu kwezi kwa 10 nti mbese ahubwo ni pastor ntinsengera Imana ibigenze neza uwo musaza wazurira indege ngo burya se ngo ntegeze ngo barayigutiza nti nayije mara ukuntiza ariko arambwiye ngo ntegereze ibyangombwa ngombwa ngo yabivuganye n'umugabo we ariko nkimara kubimubwira ahindura isura mbireba nibwo yambwiye ati rero Imana yantegetse gusengera ico cifuzo ndetse abo bantu nka nabavugisha nkababwira kubyo Imana yampishura ukimara kuma kiriya cifuzo ati mpi nimero zabo nanje nkagashwi buriya nubwo naciye mu buzima bugize navuga yuko ari nk'ubwo burara ariko n'ubundi nge sinza amanyanga pe ntago aho nakiriye Yesu sinzi kunyanga bene data bimusanze ntago ajye bajya buri ico ntakubwiye simba fite nyimukubise arabahamagara ugasinzi ngo yabahamagaye ku manywa nanga nijoro ati yo ati mbega abantu muhuye n'ibibazo ati Imana yambwiye ngo uriya mugore wahoze arinda wahoze ari umurozi mwahaye inzu ati naryamye Imana impiye nimero kandi ninje wayimuhaye ati nimutamukura munze ati byago birabaziye ati umugabo wawe mbonye akora impanuka bikubitana nuko muri iyo minsi uwo mugabo yabonye ikimenyetso cy'impanuka gikomeye aravuga ati kabaye atuzi kari ibyo none ubwo amwerereza rekode umugabo aje nawe ngo afashe telefone y'umugore yumviye rekode uwo mupasiteri abimubwira aravuga ati mvuge wamaje guhamagara uyu mugore amvire mu nzu arega numva mu mama mpamagaye afite ikibazo ati Penina mukozi w'Imana ati wihangane ibintu byahindutse ati kumutware yavuze yuko iyo nzu utagomba kuyibama ati yashatse yewe n'umuntu w'umukomisiyoneri ugomba kuyigurisha
pasi numva igitima kirashigutse ndavuga nti mana bigenze bite ngira ngo ndi kurota ariko nyine birangira ntavuye ndashima imana cokoze yamaboko mwe amwakurekuye hari igi imana yohereza ndi maboko akagufata kuri uwo munsi baransora mu nzu naragiye nganyira umu YouTuber umwe njya nkunda kumusabira umugisha imana izamurindi biri gutera abandi mubwira ikibazo nagize ndararambira ati humura hejuru y'imbaraga zose hari imana anyakira ubufasha ndakirenga ico kiganiro mwarakibonye bampa amafaranga yanganaga n'ubufasha nka miliyoni ebyiri ariko bagiye bayampa mu byiciro bankodesherezamo inzu nziza baravuga ati jya mu nzu nziza nubwo ari ubukode ariko imana ibirebe yuko nawe kuba heza byakubera banyishura inzu ibihumbi ijana bayishura amezi arindwi abadiaspora n'abandi bantu bari mu Rwanda bangurira matera nziza sinagiraga matera yo kuryamaho nubwo nabaga muri iyo nzu nziza ariko urumva nayo ibintu naye nimukanye mvuye mu cyaro nta forme byagiraga bangurira kuvurori bangurira iy'abashitsi bangurira iy'abana kwa kundi nasurwaga n'umushitsi nkava ku kamatera nkakamuryamishaho nkarara hasi nimba nsuye turasengana iminsi irindwi nkamara iminsi irindwi nkumbagara ubwo yabaga ari nk'umumama twarararanaga yaba ari umugabo nkayivaho kuko hari igihe nasurwaga n'ingeri nyinshi zitandukanye ubwo rero yabo twasenganaga imana ikoresha abantu ni ukuri abagiye bankoraho umugisha muri kirage imana izabampera umugisha kuko nari nabuze icyerekezo ntarasubira mu cyaro ntaho kuba nta ubukode mfite urumva sinari nari mfite n'uburyo ngo njye nizigamira ubwo rero abantu banyishurira iyo nzu baranyambika pasi bampindurira ubuzima baravuga ati peni nakomera tukuri inyuma ariko nyine kari akantu kabaye yesu we naribaje ni njye peni nabakomeye amashi pasi uzi ko abantu isi ifite ukuntu yesu itaye igihe kiragera abantu bakakuvugiriza impundu bakagukomera amashi ya maboko yagukomeye amashi akagukomera akagukomera indumu ubwo rero muri make uriya mupasiteri yarambabaje gusa naramubabariye ariko gusa we yarambwiye ngo umva ngo nzakwitendeka ngo kandi ugiye kumbona arandegada njya muri ribu n'ubu wenda nubwo ntazi ngo byarangiye gute ariko urabona imyaka isize bambaza uko byagenze nico nari ngambiriye ndahagira rwose bayobozi natabazaga kubera ko ikintu uyu mupasiteri yankoreye ni ikintu candenze ngiye numva kujya kuri YouTube ari uburyo bwo gutabaza ngo mbone ubufasha mbaha ubuhamya bw'ubuzima bwanjye umuyobozi arambwira ati ngayigendere nitugukenera tuzaguhamagara hacamo nk'amezi cyenda uwo mugore ajya kurega n'ubundi ku yindi ribu nimba ari urukiko nimba ari iki hariya kuri 15 ku murindi naho ndahita abantu uwo munyamakuru badushyira mu cyumba n'ubundi baratubaza uwo munyamakuru arasobanura nanjye nsobanura ica bintu bati nimusohoke mugende ariko uwo mumama akanyoherereza mesaje ati nzakwitendekaho nzagukubitisha inkuba ati njye buryo uryo ubona nuko mfata mikorofone atunze igice reka mbabwire abantu mukizwe ariko mureke dukizwe neza tugere ku musaraba n'ubu bonye ko musanze muri iki kibuga nshatse burya kumusuza arankwepa ariko nyine umunyabyahunga ari ntawe umwirukanye ariko umukiranutsi ashiri ku bwoba nk'intare gusa imana imubabarire nanjye yarambabariye nawe izamubabarire ni ukuri tuzajya dukomeza tugenda tuganira dukorana umurimo w'imana umunsi ku wundi abashaka gushyikira Penina ya nimero ya telefone ye ntiyagize ihinduka ushobora kuba ukifite muri telefone ufata byibuze umwandikire mesaje umubwira ati byibuze hari icyo imana ishyize ku mutima wanjye ni ijambo ni umurimo byose bize kugenda neza ku batayifite reka ayibabwire kugira ngo bize kuba byakoroha cyane yego nimero yanjye ya telefone ni 0784 794 6663 iyo niyo nimero yanjye hari abakiyifite hari abatayifite niyo ngiyo nkoresha iba no kuri WhatsApp Imana iguhe umugisha cyane reka tuguhe kano kanya kugira ngo usabire umugisha abantu bose bakurikiye mu kino kiganiro kandi Imana ibahe umugisha nanjye ndabasabe mu izina ibahe umugisha nawe iguhe umugisha Mana uri mwiza urera kandi urakiranuka urindiho turagushimye ko wabanye natwe twakubwiye mu kiganiro dutangiye ngo utangirane natwe kandi nituza gusoza usozanye natwe wavuze byinshi bitandukanye wagiye ubwira abantu imirimo uzabakorera akanwa kabo gafite amashimwe no mu ruhande rwanjye nubwo mfite intambara nubwo ndi kunyura mu misozi nubwo ndi kunyura mu mataba nubwo ndi kunyura ahantu handusha umutima ariko ndagushimye kuko ibyo wakoze nibyo byari bikomeye ijambo ryaravuze ngo mu bibaho byose duhore
duhore dushima imana uri imana twariye uri imana tutariye uri imana twambaye twambaye n'ubusuri imana uri imana dufite amazu turi no mu bukode uri imana uri imana turi kumwe n'abagabo bana dutaye uri imana ntago uje uhindurwa n'ibihe Kristo ntujya wanurwa imvura iguye ntujya usaza ngo wicumba akabando ntago uje witiranya amazina ntago uje uvuga amasigara cicaro iyo usezeranye n'umuntu ushirwa ari ukubisohoje habwe icubaro kukuru umukunzi mwiza wabwiye umugabo bitakuro muri Yesaya 45 uramubwira ngo nzakuje imbere kura hataringaniye mparinganize uramubwira ngo nzamenagura inzugi z'imiringa ubwira kuronga ibihindirizo by'ibyumuja bicamo kabiri ubwira kuronga uzakenyuruza abamu mukenyeze usezeranya kuronga amarembo ye ntagazugarirwa uramubwira ngo uzamuha ubutunzi buri mu mwijima usezeranya kuronga uzamuha ibintu birahiherereye uramubwira ngo iburasirazuba n'iburengerazuba ngo bazamenya kuri Imana ye iyo niyo mana ntegereje iyo niyo mana niringiye iyo niyo mana ndamburiye amaboko iyo niyo mana nishingikirijeho uri Imana yerebosa iminiwa uri Imana nubwo hari abantu bagushidikanyaho uri Imana twabonye mu bikomeye uri Imana yagingaburira nshonje uri Imana yagiyambikanamba y'ubusa uko ari urikerana uyu munsi ni kukiri urakoze rero reka nsabire umugisha abateza amatwi iyi channel iyi Mpanuro TV reka amasabire umugisha mana ubahe abagize ico bagambirira mu mutima ubahe umugisha w'iburyo ni w'ubumoso wirukane inyatsi mu biganza byabo wirukane kagungu wirukane uburima nirukanye imbaraga z'abarozi kuri bo nirukanye imbaraga z'uburwayi kuri bo nirukanye imbaraga z'amahembe kuri bo mpamagaye umugisha mpamagaye kuringanirizwa ibitari biringaniye ku buzima bwabo kuko biraya yaravuze ngo imirimo niyizaduherekeza nabivuze ntangira ngo naho twavuga indimi iz'abantu n'iz'abamarayika tudafite urukundo ntacyo bimaze mpamagaye umutima w'urukundo mu bantu waremye mpamagaye umutima w'urukundo kuba ari muri iki gihugu cy'u Rwanda mpamagaye umutima w'urukundo kuba ari hanze bakunde twebwe bakunda abo bazi n'abo batazi mpamagaye umutima w'urukundo reka nsengere n'abarwayi badukurikiranye abari kwa muganga bakize abaryamye wabo bakize mpamagaye ikiganza cawe cya kindi wakoje kuri Nyirabukwa Petero arwo ubuganga agakira icyo kiganza nikibakoreho mu izina rya Yesu Kristo mpamagaye foromasiyo mu ijuru iri mu rushinge ruta ryana irimo ikinini kidasharira niyururukire kubavura abagumbaye mana abatabyara reka babyare imigongo yabo iheke amabere yabo yonse ibibero byabo bikikire abakobwa bagumiye ndabazinguye mbazingusha amaraso ya Yesu Kristo waravuze ngo dufite ubutwari n'ubushobozi ngo tuzakandagira inzoka na sikoropiyo ingo zisenyutse uzubake yabafite intambara mu kazu barengere ingo zari zisenyutse rabi ndavuze ngo nuzuba kuko Imana ishoboye byose urakoze nsabye umugisha kuri iyi cano hereza umugisha pasi Imana uhiga ibimuhiga birahari pasi urwane n'ibimurwanya birahari ndamusengeye ngo wende ingabo nto nini uhagurukire kumutabara ndamusengeye nta buryarya ushingura icumu umuntu hagara w'imimiri bimugenza inzira z'ibyahagurukira pasi uzihindura ubunyereri n'umwijima kandi kubwo guca bugufi kwe umushire hejuru ntabari we ahubwo izina ryawe rishirwe hejuru muri cano zigiye kuzima iyo ndayisengeye kuko hari imirimo yagiye akora hari uburyo mwisi umwuka tumubona nuko abanyamubiri bamwitiranya umurinde kwishushanya n'abiki gihe umuhe kubona umuhamasa abona umuhama twiyumva imbaraga za karande nzimwirukanyeho imbaraga z'abanyeshari nzimwirukanyeho imbaraga za mwamburi ibye nzimwirukanyeho nirukanya ababajura bari bagiye kuzamutera mu nzara nijoro ibi mbivugiye kuri iyi kamera wa mbaraga mbiwe yari hagurukiye pasi ndagutata nyije ndakwirukanye mu izina rya Yesu namaganye imbaraga z'urupfu kuko otaya zebo waravuze ngo turi muri wowe dufite ubutwari n'ubushobozi izo mbaraga nzambuye ububasha pasi mwatuwe kurama no kubaho natumugisha w'ubutunzi kuri we natumugisha mu rubyaro natumugisha mu byo pasi agerageza gukora natumugisha wo gukundwa n'isi n'ijuru natumugisha wo kwambara kaberwa natumugisha wo kurya agahaga natumugisha wo kurira iyi ndege kuko ndabona hari igihugu mwerekejemo ibi nubikora mbivugiye kuri kamera tuzagushima ngo kuvuga kubaye kwanje guhindura kubukwawe abari badukurikiranye ubaho umugisha rwose kandi umuntu wese ugushikamije mu mutima umurinda b'amahoro masa urakoze kwa ibyo wubitse kandi urakoze kwa ibyo wubuye leta enevo
Imana ishoboye urakoze komba nukingirije pasi umurinzi inkubi y'umuyaga urakoze komba nurengeye rere sansome ni gororia aba youtube bakorera mukuri no mu mwuka urakoze kubagiza umutwe urakoze kukuyeho ibikuba urakoze kukuyeho inkuru mbi urakoze kunesheje urupfu rezenetaya icubahiro ni cawe ngonda tuje ntutuze papa ndacecetse ntuceceke kandi abakuvuga nkuko bikwiye ubasesekazo mwuka wawe urwanda intambara nyinshi zo kunesha icubahiro ni cawe ganza kandi utegeke ni mu izina rya Yesu Kristo amen imana igumugisha cyane penina kandi amen amasengesho yawe yose byusengusa imana ibigukubire kugira ngo nababandi bose babirebe bamenye ko iyo wasenze ari imana atari baya turabakunda cyane rero imana ibarinde bigano byacu byo barabona kagaruka bye.